ndashaka gutangariza abakire ngo mu bukire bwawe ntibizakubuze kubaha Imana. Yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo, igatigisisi, ishobora gutigisisi, igategeka izuba ntirirase, n'inyenyeri ikazitwikira. Imana ntihabwa icyubahiro. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Irakoze TV. Imana ibaha umugisha kandi mugiriwe umugisha, mugize umugisha mukuye ku Uwiteka, kuko Imana yongeye kuduha umunsi wo kumva ijambo ry'Imana binyuze kuri njye Dusabe Zinosa nk'uko bisanzwe. Hanyuma uyu munsi ndashaka kuvugana namwe ijambo imbaraga z'Imana. Imbaraga y'Imana. Imbaraga y'Imana. Imana igira imbaraga nyinshi, ariko ndashaka kuvuga imbaraga imwe, ariko ndavuga gatoya kwimwe muzishobora gukoresha kandi igakora ibintu byinshi, kuko Imana igira imbaraga, hari n'izitari yakoresha. Imbere ahangaha muzitege kuko zizaza. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome igitabo cya Yobu igice cy'9, turasoma umurongo waho wa 5. Yobu igice cy'9 umurongo waho wa 5. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Yobu igice cya 9 umurongo wa 5 havuze ngo iki? Haravuze ngo yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo. Yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo. Nako gatoya nshaka kuvuga mu minota mfite. Ndasaba Imana ngo inkundire, inyemerere iminota, kuko nshaka gukoresha iminota ibarika, bize kunkundira ijambo ryayo ryumvikane mu mitima y'abakunzi ba Irakoze TV. Hanyuma bakira imbaraga y'Imana ibabashisha gukemurirwa ibibazo cyane cyane byananiranye. Imana nishimwe cyane. Iri ni ijambo ryavuzwe n'umugabo witwaga Yobu. Yari umugabo ngo wari utuye iburasirazuba mu karere ka Usi. Yari umukire. Nituvuga umukire, yari umukire. Abo bita abakire muri iki gihe, nawe yari umukire wo muri icyo gihe. Bibiliya igaragaza yuko yari atunze intama 7,000, hanyuma akagira ingamiya 3,000, akagira ibimasa 1,000 cyangwa inka 1,000 ngo zo guhinga nizo murimo yazikoreshaga, akagira n'indogobe ngo z'ingore 500. Uwo muntu yari umukire pe muri icyo gihe. Ndamubatuye, yari umukire muri icyo gihe, ariko ngo akaba ari umukire wubaha Imana. Haleluya. Yarangiza akirinda ibibi. Ntaravuga ko yari afite abahungu 7 n'abakobwa 3. Ndashaka gutangariza abakire ngo mu bukire bwawe ntibizakubuze kubaha Imana. Nuramuka utunze amamiliyoni n'amamiliyari, ukagira amato mu nyanja n'indege mu kirere, ukagira ikirombe cya zahabu ndetse n'andi mabuye y'agaciro ntarondora, ntibizakuremo kubaha Imana, kuko uyu mukire w'iburasirazuba ngo yaratunze, ariko yubaha Uwiteka akirinda ibibi. Iryo jambo ndituye abakire nararisobanura cyane. Abakire mwe b'i Kigali n'abo hanze ya Kigali bose ku mpera z'isi, mbatuye iryo jambo ry'umugabo witwa Yobu. Yari umugabo utinyitse,
iyo ngo yabaga yicaye ku muharuro ku mbuga ye aganira cyangwa se afite ibyo atekereza, abantu batinyukaga guca kuri uwo muharuro yicayeho ngo bari mbarwa, kuko yari afite igitinyiro cy'Uwiteka kivanzemo n'icy'ubukire, bigatinya kumusuhuza uko wiboneye, ariko ntibimubuze kubaho Uwiteka. Yobu ndamubatuye umugabo wagerageje kugira ubutunzi, ariko ntibyamubuza kubaho Uwiteka akirinda n'ibibi. Ntabwo navuga ibigwi byinshi ngo mvuge ukuntu ko abana be iyo bagiraga ibirori ngo yibwira ko ahari ngo bashobora kuba bacumuye ku Uwiteka, akazinduka mu gitondo abatambira ibitambo kugira ngo ahongerere ibyaha by'ibikekano yaketse. Reba ukuntu yari aturenze, we ngo niyo yakekaga ko habayeho icyaha byamusabaga kweza abo bantu, akavuga ati aba bantu ubu bacumuye, wenda reka nze mbajyane imbere y'Uwiteka mbeze hakiri kare batadukwaho n'ibyo ntazi, cyane yuko hari igihe twe tugira abana kubera akazi kenshi twabaye bizi, tukibagirwa gusengera abana bacu no kubeza no kubasabira umugisha ku Uwiteka kubera akazi katubanye kenshi. Ariko aho mbaye mbababariye, nsabye n'Imana ko bababarira, muzajye mugira igihe mumurikire urubyaro rwanyu Uwiteka, kuko ahari bashobora kuba baba bacumuye. Iyo ni umurage twarazwe n'umukiranutsi witwa Yobu, yaratubwiye ati abana banyu mujye mubegereza Uwiteka kugira ngo bezwe. Ahari baba bavuze amateshwa n'amangambure n'andi magambo y'amatakaragasi na bya binyoma bya hato na hato na bya byaha na ya magambo na za nkuru mbi bareba ku ma YouTube bashyize ku ma YouTube ata kuri za channel zigiye zitandukanye bitewe n'inyungu zabo bwite, ariko bagambiriye kubika imbaga y'abadukomokaho benshi. Ujye ubafata ubegereza Uwiteka ubeze hakiri kare Imana itaraza, aho gusaba imbabazi utari wahananwa. Wihane utari wahanwa, kuko kwihana biruta guhanwa. Imana ntihabwa icyubahiro. Ni inama nabagiraga yo kugira ngo mugere ikirenge mu cya Yobu, mwubahe Uwiteka, munatekereza ko hari namwe mwaba mwacumuye mu mirimo mwirirwamo, mwezwe hakibona. Uyu mugabo rero ntago navuga ibyago yahuye nabyo byinshi, ahubwo ndashaka kuvuga yuko iki gice cya 9 inshuti ze ngo zari zirimo zimushinja yuko ngo yaba ari umunyabyaha, ngo ari indyarya. Nako bakavuga bati uyu muntu ni indyarya, ariko we ngo ahakana yuko ari indyarya, ariko yemera ngo ko ari umunyabyaha. Umuntu rero kizakubwira ko umuntu ari umukirisito cyangwa ari yubaha Imana, agerageza kwisangamo amafuti n'amakosa. Ahari naba nacumuye uyu munsi, ahakana cyokora ko ari indyarya, ariko yemera ko ari umunyabyaha. Ariko ageze kuri umurongo wa 5 aravuga ngo Imana ye yari yiringiye icyambere yimura imisozi itabimenye, ngo ikayubikana uburakari bwayo. Narindira hasi kuntu yavuze ngo itigisisi ikayikura hayo, ngo igategeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira. Iyo ni imbaraga y'Imana, yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo, igatigisisi. Ishobora gutigisisi hanyuma ikayikura hayo, igategeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira. Imana ntihabwa icyubahiro. Ibyo bintu uko mbivuze uko bikurikirana, Imana nta wundi babisangiye. Ibyo mbivuze ni ikengesereye kugira ngo uzabigenzuze ubwenge. Nta muntu wo mu isi wakwimura umusozi, nta n'undi muntu wawubikana uburakari,
nta muntu twabona utegeka izuba ntirase, nta n'undi muntu twabona utwikira inyenyeri keretse Imana nyir'isi n'ijuru yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, ikadendeza inyanja, ikarema inzuzi n'ibishanga n'ibibaya, ifite ubudahangarwa bwo kubyimura. Uwo ni umurimo wayo, mu mbaraga igera birabishoboye. Ndagira ngo ubwire ruriya turiya twawe twagucanganyukishije, Imana yadutegeka mu gitondo ukabyuka uvuza impundu. Hari abantu batwita bagira umuziro wo kubyara batinze, cyangwa se bagatwitinda ikarenga amezi yagenwe. Muzababwire muti ntuzahangayikishwe n'utwo tuntu, kuko wabyuka mu gitondo izo karanda zitagihari, kuko iyo n'imisozi Imana yimura itabimenye. Turayishimiye rero. Hari umusozi rero abantu bagira, akibwira ngo mu muryango wacu ntabwo dushyingirwa kare, tugira karande yo kugumirwa, rimwe na rimwe tugashyingirwa dukerewe. Uzababwire ngo ku iyo ngingo Uwiteka ntiyatanzwe, ibyo nabyo arabishoboye, kuko yimura imisozi itabimenye, ikayubikana uburakari bwayo, igategeka izuba ntirirase. Ndashaka kuvuga iki rero? Icyo bita gutegeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira. Hari abantu baviriwe n'izuba, bafite ibigeragezo bikomeye, ibigeragezo byabamennye agahanga. Abandi bapfutse imisatsi kubwo gutekereza cyane, abandi bibaza ejo nzamera nte, bizagenda bite ko mubyara aziga azarerwa atazafatwa he. Muzababwira muti itegeka izuba ntirirase, kandi ndaguha itangazo wa zuba we, waba waragambiriye kwangiza abagenzi. Uzababwira muti iryo zuba Uwiteka yaritegeka. Ntavuga ibintu byinshi, izuba ntabwo ari ribi mu buzima busanzwe, cyane cyane yuko iyo tuvuze ku izuba dusanga yuko izuba ari ryiza, cyane cyane iry'agasusuruko. Byageza kurya saa 4 na saa 5, ariko izuba rya hagati ya saa 6 na saa 8 ni izuba ngo iyo umuntu aritinzeho arababuka, ashobora kwangirika, ariko iyo rimazeho akanya ngo rikomeza amagufwa. Mu magambo yumvikana, biba byiza iyo rikuviriye, ariko bikaba bibi iyo rigutinzeho. Nta muntu utakwihanganira ikigeragezo, ndabarahiye, kuko ikigeragezo gikomeza amagufwa. Nta muntu utakwirengagiza ikosi ngo arikwepa, ahubwo arijyaho, kuko ikosi ryongera ubwenge n'ubuhanga no kugenzura n'ubushishozi, ariko ikibazo ni ukuritindaho. Ndabatangariza iki rero? Abantu batinze mu kigeragezo bashobora kugwa bakava mu byizerwa, ariko Uwiteka Imana afite ububasha bwo gutegeka icyo kigeragezo kikavaho. Nicyo kigereranywa n'izuba. Yobu rero yaravuze ngo itegeka izuba ntirirase. Yari afite ibigeragezo bimukomereye, kuko abana be yarabyutse asanga bapfuye. Ku wundi munsi avuka umunsi umwe abana be barapfuye, imikumbi irapfa, apfusha amatungo, apfusha intama, apfusha ingamiya, apfusha indogobe, apfusha ibimutungo wese n'ibimukomokaho n'urubyaro rwe. Ariko arangije aravuga ati tegeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira. Gutwikira inyenyeri bishatse kuvuga iki? Ni ikintu kivuga ngo ikintu cyabayeho kigaragara ko kikuriho, Uwiteka Imana azagitwikira, hanyuma kuko ibyakubayeho bitakwibagirana, ahubwo bisigare mu mateka y'ibyahise. Imana nihabwe icyubahiro. Ibi bigeragezo byose twanyuzemo, intambara twaciyemo, ingorane n'ibigeragezo byatwasamiye bikadusiga,
ntabwo twabyibagirwa, ariko Uwiteka Imana yabisize mu mateka. Abazabikurikirana bamwe bazabisanga mu bitabo, abandi bazabwirwa n'abasaza bari bahari muri icyo gihe. Ariko muzabwira abantu muti Uwiteka yarabitwikiriye, kuko mu nyuma n'ibya Yobu yarabitwikiriye, natwe ibyacu azabitwikira. Abakibirimo mubabwire muti nimwihangane, kandi ndatanga itangazo rivuga ngo nimwihangane, kuko itegeka izuba ntirirase n'inyenyeri ikazitwikira, yimura imisozi itabimenye ikayubikana uburakari bwayo. N'iryo jambo Yobu yabwiye inshuti ze, kuko zamuhinduraga nk'indyarya, ariko we akavuga ngo yemera ko afite ibyaha ariko atari indyarya. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana, kuko ifite imbaraga imwe yakoresha igahindura ibihe umuntu akajya mu kindi gihe. Ndabibutsa mbatangariza yuko mu nyuma Yobu yaje kunamurwa, icyo bita kunamurwa. Hari ikigeragezo umuntu ahura nacyo kikamutuma agenda yububa, agatangira kwepa ikaritsiye yari atuyemo, agahindura umudugudu. Hari n'abahindura insengero, abandi bantu ugasanga barakwepye ntibakiza mu mirimo yo mu nsengero kubw'ikigeragezo, kuko basigaye bagenda bihishe. Muzababwira muti yunamuye Yobu nawe yakunamura sha. Data turagushimye, mwakiye neza ijambo ry'Imana ryihumure. Imbaraga y'Imana niyo turayishimiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusenge Imana kubw'iryo jambo, umwuka yarariherekeze mu izina rya Yesu, amen. Mana, kubw'umwuka wawe twahawe, dusengeye uyu mwanya twahawe kuri iyi televiziyo, kugira ngo uzawurinde kirogoya y'umwanzi. Amagambo yose y'umwuka yaravugirwaho uzajya uyaherekeza, kugira ngo azagere ku cyiciro cyiza, kandi azakura abantu mu bwigunge bageze mu kindi cyiciro cy'umwuka wera. Icyo dusabye ni uko ubwo uzaza kujyana itorero, uzasange abumva ijambo ry'Imana bakiriryemera, bakinakurikiza iry'amategeko y'iryo jambo avuga. Icyubahiro kibi cy'Imana irema ifite n'imigambi myiza kuri twe, ni mu izina rya Data wa twese, amen.